Nturenge iyi videwo utumvishe iyi nkuru, kandi wumve kugeza irangiye kugira ngo ukuremo isomo. Igihe kimwe mu ishyamba harimo impongo, hari ku masaha y'umugoroba, ikirere cyari kijimye cyane. Muri ako kanya hatangiye kuza imirabyo ikomeye cyane muri icyo kirere, itangira gukongeza rya shyamba. Impongo ikimara kuyibona yahise ihungira ku mugezi uri hafi aho ngaho rya shyamba, ubundi ishoka amazi, itangira kwinywera ku mazi, ariko ubona ko ihangayitse cyane. Yari ifite inda yari kwirya cyane, ishyamba yiberamo naryo ryari ririmo gushya. Nuko impongo yubuye amaso ibumoso bwayo, yabonye umuhigi wafoye umuheto ashaka kuyirasa. Irebye iburyo bwayo kugira ngo byibura ibashe kuhahungira, nawe yabonye intare ishaka kuyataka. Nuko impongo ibitekerezaho. Imbere yayo hari amazi yuzuyemo ingona nyinshi cyane, inyuma yayo ishyamba ryari ririmo gushya ryuzuye umuriro mwinshi cyane, ibumoso bwayo hari umuhigi, naho iburyo bwayo hari intare. Nuko impongo ibonye ntayo ifite ho guhungira, yikuramo ubwoba, ubundi itangira kongera kwinywera amazi, ibyiringiro byayo yabishyize imbere. Umuhigi yarabonye igipimo cyiza cyo kurasa ya mpongo, kuko yari ibasha guhagarara noneho neza. Afora umuheto agiye kuyirasa, inkuba yahise ikubita cyane ituma wa muhigi ahusha igipimo. Umwambi wahise ufata ya ntare. Intare ikebutse ibona aho umwambi uturutse, itangira kwirukanka kuri wa muhigi. Muri ako kanya hahise hagwa imvura nyinshi cyane, itangira kuzimya wa muriro uri muri rya shyamba. Nuko impongo yubuye amaso, irangije kunywa amazi, irebye inyuma yayo isanga ishyamba ryazimye, umuriro wazimye. Irebye ku rundi ruhande isanga umuhigi ntawe uhari, irebye ku rundi isanga intare ntayihari. Nuko impongo yisubira mu ishyamba ryayo, muri ako kanya ihita inabyara. Isomo riri muri iyi nkuru: mu buzima busanzwe hari ubwo duhura n'ibibazo byinshi cyane bikaturemerera tugahangayika, ariko ntugafate icyemezo kubwo uhangayitse cyangwa se ufite ibibazo. Ahubwo n'ubwo ufite ibibazo byakuremereye, ujye wituriza, ubundi ugire ibyiringiro. Ibyiringiro ntacyo bitakora. Ngaho niba wakunze iyi nkuru, kora follow kuri iyi page kugira ngo ube update buri uko dupostinze story. Mwakoze kuba nanjye, nitwa Jackson. Imana ikomeze kubarinda.